Заворінща. Kandi itorero Imana ishaka
Mani vugira ngo Mani korera ngo Mani genera Amen Amen umunsi wejo kwa vuze gake dusa naho dukora ibishushanyo mbonera cy'iryo hema ariko nabwo twabivuze gake nagira ngo nongere bisubiremo uyu munsi turaza kwiga igicaniro cy'ibitambo ni ryo somo ry'uyu munsi kandi ni amasomo amasomo buriya abigisha b'ijambo ry'imana aricyo bita ikibwiriza ari nibyo bita inyigisho rimwe na rimwe ihema ry'ibonaniro ni ikibwiriza ariko kandi n'inyigisho tugira umwanya muto wa lancawa ariko wenda byakabaye ngombwa n'iminota itanu yo kwakira ikibazo ariko ndahari na bene data turafatanije barahari uwagira ikibazo wese yadusanga noneho akabasha gusobanukirwa reka dusome ijambo ry'imana igitabo cyo kuva igice ni icya 27 umurongo wa mbere turagenda tugeze ku murongo wa 8 kuva igice cya 27 umurongo ni uwa mbere kugeza ku murongo wa 8 dusome mu izina rya Yesu byabaye byiza n'abadafite bibiliya biroroshye no kwitunga muri telefone dusome kandi uzabaze igicaniro umushita uburebure bwacu bw'umurambararo bube mikono 5 n'ubugari bwacu bube mikono 3 kingane impande zose uburebure bwacu bw'igihagararo bube mikono 3 mu nkokora zacu uko ari enye uzabazeho amahembe uyabazanye nacyo ukiyagirizeho miringa kandi uzagicurire ibibindi byo kuyoreramo ivu ryacu n'ibintu byo kuriyoza n'izabya zacu n'ibyo kwaruza inyama n'ibyo gushyiramo umuriro w'amakara ibyo bintu byacu byose ubicure mu miringa kandi uzagicurire mu miringa igisobekerane urushundura mu nkokora z'icyo gisobekerane uko arenye ushyireho ibifunga 4 by'imiringa ugishyire munsi y'umuguno ugose icyo gicano ihere hasi kiringanize igicano kandi ubarize icyo gicaniro imijisho umushita uyiyagirizeho imiringa iyo mijisho yacu ijishwe muri ibyo bifunga ibe mu mbavu zacu zombi niba kiremerwa ukibaze mu mbaho kibe umurangara mu nda uko werekewe icyitegerezo cyacu kuri uyu musozi aba ariko bakibaza amen amen amagambo aremereye nabyumvise n'ikinyarwanda kirimo kiraremereye n'icya bibiliya ariko reka dusoreze uza mu gitabo cy'abaheburayo soma abaheburayo saa 12 umurongo wa 28 urwandiko rw'abaheburayo igice cya 12 umurongo wa 28 nicyo gituma ubwo twakira ubwami butabasha kunyeganyezwa
dukwiriye gukomeza ubuntu bw'Imana kugira ngo tubone uko dukorera Imana nk'uko ishaka. Tuyubaha, tuyitinya, kuko Imana yacu ari umuriro ukongora. Amen. Imana yahaye Mose igishushanyo mbonera cy'itorero, ariko ibanjije mu ihema riko ryitwaga ihema. Nyuma ihema, Bibiliya iravuga ngo haje kongera kubakwa urusengero rwa Salomo. Rwari rufite agaciro k'amafaranga menshi cyane, ariko urwo rusengero rwa Salomo hari icyo rwabuze. Ni nayo mpamvu Nebukadinezari yagize uruhare runini rwo kurusenya no gusenyana na ba nyirabwo bajya i Babuloni. Iyo usomye mu gitabo cy'Ingoma usanga Salomo yararwubatse neza. Amaze kurwubaka ashyiramo ibikoresho byose mu isanduku y'isezerano, yibagirwa gushyiramo inkoni ya Aroni, inkoni y'ubutambyi. Abyibagiwe, Salomo ayoborana igitugu abatambyi abakuraho abatesha agaciro. Imana irababara kuko ikorana n'abatambyi. Iyo nkoni yagereranywaga gupfa, murabizi ya nkoni ya Aroni, ni za nkoni zose zagiye mu ihema bamugiza. Hariho impaka zivuga ngo kwa Lewi na Aroni ntabwo bazakomeza kutuyobora. Inkoni zose ziryamyemo ahera mu gitondo buca inkoni ya Aroni yarabije, ibyo murabizi. Izindi zose ziryamye zitabyutse, yo yahagaze kandi narabye. Byagaragwaga no gupfa no kuzuka kwa Kristo. Bari ubutambyi bukomeye buzakomeza muri Aroni, Eliyazari n'abandi kugeza ku butambyi bwa Yesu. Hanyuma ruriya rusengero rwa Salomo, Bibiliya iravuga ngo kubera ko kantu kamwe gusa k'inkoni itaragiye mu isanduku y'isezerano, biba ngombwa ko Imana n'ibyo bakoze byose ntibyashimisha Imana rukurwaho. Bajya i Babuloni bamara imyaka 70, Nebukadinezari n'abandi bagiye basimburana abantu, biba ngombwa ko bashaka abasore b'Abayuda b'abanyabwenge. Bibiliya iravuga ngo bajyanamo ba Danyeli na Meshake Abedinego ari amazina. Abantu benshi bakunze kuvuga ngo Mana ya Danyeli ngo ya Shadaraka ngo nande hano na Meshake nande ubwe na Abedinego, iryo sengesho ryewe ntabwo ryemera. Kubera iki? N'ariya mazina ni amazina y'ibigirwamana. Buriya ubusenga amazina y'ibigirwamana by'i Babuloni, hari andi mazina yabo bwite ya muri Isirayeli ari iryo uvuga. Danyeli ajyayo agiye kwigisha ubwenge bw'Abakarudaya, ariko agiye no gusobanura iby'imyaka 70 bazamara. Nyuma y'imyaka, kubera ko yari yarasomye igitabo cy'umuhanuzi Yeremiya, rwa rusengero Bibiliya iravuga ngo imyaka 70 bayimazeyo, Imana ikoresha kuro kuraza nicyo bita decentralization, basubirayo kujya guteza imbere iwabo umuntu wese ahavuka no kwegereza ubuyobozi abaturage. Kuro ategeka ko bubaka urusengero. Bibiliya iravuga ngo bashinga ibuye ry'ifatizo, iryo buye ry'ifatizo barishinze mu kwezi kwa kabiri. Hanyuma Bibiliya iravuga ngo abato bari barimo baraseka, abarimo bakuru bararira, ariko bose bahuriza ku ndirimbo wasanze barimo baririmba bavuga ngo uri mwiza Mana, imbabazi zawe zihoraho iteka ryose. Iyo ndirimbo izana ubwiza bw'Imana. Ezira na bagenzi be bumva ku rusengero rwa gatatu, ruriya rusengero rwa gatatu Ezira rushyiramo ibyangombwa byose, arongera ashyiramo ibyo ihema ryabagamo, cyane cyane azana ya nkoni ya Aroni, ariko azana ikindi gikomeye cyashimishije, urimu na tumimu. Urimu na tumimu
nimbu nayo yari yaravuyemo igihe cya Salomo. Iyo nimbu cyari igishushanyo cy'umwuka w'Imana. Iyo nimbu umutambyi yayitungaga aba agiye gucira urubanza cyangwa se kugira icyo abakora mu kiganiro, urindi ikamubwira ngo runaka afite umuvuduko ukuri 90 kandi muri uyu mujyi ari bugoke. Nimumugarure kuri biti runaka ntabwo arimo agenda nk'uko bisa, ari muri Rerani aratuma imodoka zigongana. Urimu na Tumimu wari umwuka wahawe abatambyi umenya neza uko umukumbi ugomba kugenda. Esira abigaruramo. Imana inezezwa n'uko yongeye kugarura Urimu na Tumimu. Haleluya. Urwo rusengero rwa Esira rurubakwa, ariko baza gukora ijambo n'Uwiteka rurasenyuka. Rusenyutse, Bibiliya iravuga ngo hashira imyaka myinshi Herode nawe mu bwo kwiyamamaza abwira Abisiraheli ngo zabubakira urusengero bamutorere icyo, kuko ari wo mutima w'Abisiraheli n'urusengero. Bazi neza ko mu rusengero niba Imana ivugira igendana nabo. Udafite urusengero aba abuze ikintu kinini. Nyuma yaho Herode ngo ajya kubaka, ntiyubaka akurikije uko abandi bose bubatse, we asanira ku mwanda, yubaka atabanje gukubura. Nicyo gihe Yesu yaje bamwereka urusengero rwa Herode, aravuga ngo uru rusengero narusenya mu minsi itatu abantu basurutse. Bibiliya iravuga ngo rwa rusengero rw'iminsi itatu avuze ko asenya ntibazumva, kubera ko bashoye n'imbaraga zikomeye, ariko batekereza agaciro karwo. Na Yesu uvuze ayo magambo, Bibiliya iravuga ngo nyamuneka nta bundi buhanuzi bwiza wavuga ku rusengero rwa Herode. Yesu aravuga ngo igihe kiraje kandi kirasohoye, ntabwo rizasigara rigeretse kuri ibi. Yari amagambo n'ubundi akakaye akomeye mu byo Yesu azira n'ibyo nabyo biriho. Urwo rusengero rwa Herode rurubakwa muri 60. Yesu yarabayo, hazaho umwami witwa Nero akora atoteza abakristo. Nanone muri 70 basimburwa asimburwa n'undi mwami Titusi. Titusi araza arukuraho, kugeza n'ubu muri Israel hari ikibambasi, hari ubwubatsi. Intambara iri muri Israel, barashaka kubaka ruriya rusengero, kandi hari ikivuga mu bimenyetso by'imperuka kuri ruriya rusengero. Ibyo ntacyo mbivuzeho, ningira amahirwe yo gutumirwa nzabiganiraho. Ruriya rusengero twisubire ku ihema ryawe. Twavuze ko mu ihema ry'ibonaniro ejo twagiye mu ishyamba dutema ibiti, sibyo se? Nagira ngo munsubize, igiti twavanyemo ni igiti cy'ubwoko bwitwa yego. Imana ibahe umugisha wari uhari muzehe. Nyuma yaho kiriya giti cyashinzwe mu myobo ibiri, imyobo ibiri, kandi iyo myobo ibiri ari ubuhanzi isobanura iki hake? Twubatswe ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi, twubatse mu ijambo no ku buhanuzi. Abubatse ku buhanuzi bari mu mwobo umwe, kandi umuyaga n'ubusa uzabahungabanya, ariko abubatse ku ijambo n'ubuhanuzi barakomeje. Haleluya. Kuriya bashinga kiriya giti bateramo imbariro, kandi imbariro nagira ngo twongere dusobanukirwe, twavuze ko zari imbariro zanyuze mu ntoboro zingahe? Enye. Indoboro ziriya ndoboro kwarenye ni amagambo twabisanze mu zakozwe n'intumwa. Itorero n'abigishwa ba Kristo icyabakomeje bituma batanyeganyega bari bubatse n'ubundi kuri fondasiyo ziriya ndoboro kwarenye iyame ngo bose bashishikarizwaga n'izi intumwa n'ijambo. Kabiri, bakamanyagura n'ifunguro ryera. Gatatu, bagasangira ijambo. Kane, bagasenga. Izo ndoboro kwarenye zatumye itorero ritanyeganyega. Haleluya. Nyuma yaho ntabwo ndi butinde muri ibyo. Yari samari nka mwarimu, buriya nta mwarimu ujya kwigisha adakoze revizion. Uretse ko nitinzemo iminota 5 ya revizion byaretse, mwarimu nawe arabyishe. Hanyuma tujya kwiga igicaniro. Iki gicaniro ruriya rusengero ihema ryubatswe hagati, ryubatswe hagati y'imiryango. Imiryango ya Israeli ni 12. Imiryango itatu yari iburasirazuba, imiryango itatu yari iburengerazuba, imiryango itatu yari mu majyaruguru,
izana umuryango umwe umuryango wa Yuda abaribo yegereza ihene indi miryango yose yari ku ruhande ariko umuryango wa Yuda wari bugufi kubera iyihe mpamvu Yuda yakoze ibintu bine byiza byashimishije Imana Imana yanzura ko yegera ihene kuruta abandi icya mbere Yuda Bibiliya ikivuga ngo ni wowe wagiriye Rubeni inama aravuga ngo uyu mwana murumuna wacu witwa Yosefu nyaboneka tureke kumwica tumujugunye hariya afite umugambi wo kuzamukiza iyo nama ishimisha Imana mu ijuru inama nziza inezeza Imana kandi Imana ikaguha ikagushingaho umugambi wawe kubera ko watanze inama nziza haleluya amena inama icya kabiri Yuda cyatumye yegereza urusengero nuko Yuda niwe wagiye imbere yagiye imbere ya papa aramubwira bati papa inzara yarabaye kandi abantu barimo bararimbuka natwe n'abagore bacu batubwiye iriya kwa farawo ngo ntitutazana murumuna wacu witwa Benyamini ntabwo turibona ibiryo iyo yari ituru ya kabiri noneho nawe yaravuze Yakobo yaravuze ngo ntabwo nzarinda mpfa ndi ikuzimu imvi zanjye zikiririra umwana wanjye nde Yosefu Benyamini murumuna sishobora kumutanga inzara igenda ibice Rubeni araza bati wambabariye uyu mwana abandi bose barimbuke kubera Benyamini koko wamumpaye Imana iramubwira Yakobo aramubwira bati Benyamini wowe Rubeni nta cyizere ngufitiye ufite ibyaha byinshi icya mbere wuriye uburiri bwanjye hari ibintu byinshi Rubeni yari yarakoze toka Yuda araza imbere ahageze aramubwira ati papa kugira ngo abantu barimbuke ba Benyamini njye we ndamujyana nzamugaruza Yakobo aravuga ati kubera ko ari ibyo bivuze buze uwo utwara mujyane uzavuga haleluya amen icya gatatu Yuda yakoze gikomeye Yuda Bibiliya iravuga ngo umunsi farawo wahindutse Yosefu buriya Yosefu yaje kuvamo ahinduka farawo arakomera murabizi inama kuko farawo ryari izina rya cyane Yakobo Yosefu nawe ahindutse farawo Bibiliya iravuga ngo agambirira ise yumva Yakobo avuga bati nzajya gusura imikumbi yanjye indota hanyuma Yuda aza kumusabira uruhushya hariya kwa farawo ati papa arashaka gusura imikumbi mu bwatsi bwawe kuko ntukajye mu bwatsi bw'undi utamubwiye ayo ni amasomo yo tugomba gufata agezeyo Bibiliya iravuga ngo Yosefu yumva ko agiye kubonana na papa we kandi papa we nta nubwo yari amuzi baragenda kandi mwibuke ko papa we azi neza ko Yosefu yagize ate yapfuye Bibiliya iravuga ngo akatigarike aragenda asabahura indota Yosefu we yarabizi ko agiye kubana na papa we naho papa narakamenya ko Yosefu abaho niba narabahishura Yosefu muri we bahageze Bibiliya iravuga ngo bahuye natana ngwino hano bahageze ngo barahoberana bahoberanye bahoberanye umwuka w'Uwiteka aza muri Yakobo aravuga ngo uyu ni wa mwana wanjye nibyo bizi ko nongeye kandi kuri we wakoze uwo mushinga wahuza Yosefu na Yakobo nicyo cyatumye kandi buriya nicyo cyatumye Yesu Kristo avuka mu muryango wa Yuda kubera ko Yesu yaje kuduhuza n'Imana Yosefu wari warapfuye ari we twebwe na Yakobo ise uwakoze uwo mushinga ni Yuda waduhuje Yesu yaduhuje n'Imana aduhuje n'Imana Yesu aravuga ngo nanjye nzavuka mu muryango wa Data haleluya icyatumye King Imana ihumurije urakoze cyane mushumba wawe ikindi cya kane Yuda yakoze cyiza gishimisha Imana nuko nyuma yo kuzana igikombe murabizi cyo mu mufuka bashyira mu mufuka bajyana Benyamini isizo kuri muzizi nazo nyuma yabwo Yuda yaravuze ngo Benyamini abashwe n'ubujura narahiye ko nzamugarurira papa none Benyamini abaye ubujura twese tugende bitumara kugera he amande gereza ibisabwa byose kuri Benyamini ntibabimubareho babimareho aramwitangira Yesu aravuga ngo yaje buriya ibyatubarwaga ku cyose ibyo twarakoze byose Yesu yabitubanyeho arashibaraho nicyo cyatumye Yesu avuka mu muryango wa Yuda Imana iravuga ngo imiryango yose izajya ikiza ihema ariko umuryango wa Yuda uzabeho haleluya amen ibyo twabivuze reka twinjire ihema rishinzwe icyo ni ikibazo kwinjira mu irembo
ntabwo mbitinda nzabigaruka hejo kubera ko hariho imyenda ariko nagira ngo mbabwire ngo irido mu ihema winjira harimo ibiti bitanu bifashe irido igiti cya mbere cya kabiri bitanu izi za rido ni umwenda ivuga ngo ni umukara wa kabayonga umuhema umuhengeri n'ibitare byiza ayo mabara nzayagarukaho ku munsi umunsi wo gukurikiraho ariko wari uziritse ku biti bitanu ibi biti bitanu byasobanuraga amategeko ibi bitabo bitanu bya mose nizo zatwinjije turinjire ariko ikinyuranyo ahera hahera ho hari umwenda nawo ukingiriza ahera na hera cyane uriya mwenda wo wari uziritse ku biti bine ni ubutumwa bwiza ko ari Matayo Mariko Luka na Yohana kuko ubutumwa nibwo bwatwinjije cyane ahera ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ubundi twabaga mu ihema ariko tutarangira he tumaze kumva ubutumwa twinjira he muri njye yaravuze ngo ninjiye ahera cyane Yesu yanteguriye aho niho nkoramo amazi meza y'isoko idakama manu niyondya iminsi yose haleluya amen hano mu rugo habamo igicaniro igicaniro cy'ibitambo kiriya gicaniro cy'ibitambo kibaha mu rugo bibiliya yavuze ngo kibazwe mu giti cy'umushinga twaragisobanurije kandi kiyagirizwaho cyo mwumve ntabwo kiyagirizwaho izabo ariko kiyagirizwaho ifeza muri ya maturo twasomye cumi n'abiri kiyagirizwaho ifeza nyuma yabwo iki gicaniro cy'ibitambo hano muna bakigira umurangara ni nk'uko nazengurutse urabona hano ni umurangara aha ku mpande bashyiramo intoboro imwe iya kabiri iya gatatu iya kane nibatamba igitambo nyuma y'igitambo bashyiraho umuriro amakara yaka cyane ariyo makara atwika igitambo kiriya gitambo hasigara ifu biriya vu umutambyi aryegere arifate aricishe muri izi ntoboro hanyuma ririya vu rijya mu bibiri sabyumvikane rijya mu bibiri ibibindi ribikwa umutambyi kirazira kikaziririzwa ko uvanaho ivu hanyuma urivanaho ritumura oya rizashishwe muri izi ntoboro hanyuma rijya mu bibiri ibivu byasobanuraga iki igicaniro cy'ibitambo ni ukwihana ni ukwatura ibyaha ni igihe dutanga ibitambo by'ibyaha twatura nyuma yabyo ibyo waturiwe ntukabitumure n'ubitumura bizavugwa hariya na hariya nyuma yabyo irivu ryatumuwe bituma umuntu yitsamura n'ibitumurwa riritsamura ni waturiye hanyuma ibyo nakwaturiye kabisanga hariya nitsamura sinzongera kukwegera iyo umuntu ajya kwitsamura aba yagiye yafashe indi gahunda irivu rero zaturwe nibimara kwaturwa bijya mu bibindi bibikwe mu mitima y'abashumba n'uwo baturiye abibike amen amen kandi n'ibyaturwa bikaturwa mu buryo nk'ibifatiro rw'ibanga ukabisanga hariya ejo nujya kwatura tuzongera kwatura nk'uko bikwiye uzatura ucisha hehe hejuru kuko ibyo watuye n'ubundi biri ku muhanda hariya ngiyi ngaruka kandi itorero ritatura ibyaha ntiritere imbere umukirisitu utatura ntahajya umukirisitu utatura ntabusabanagira n'imana umukirisitu ajya imbere y'imana ngo yatura ibyaha ntabusabane iki gicaniro imana yari yaragiteguye kugira ngo ariyo hazabera ubusabane bwayo n'abantu ba haleluya hanyuma nujya kwatura tuzongera kuvuga uko byakabaye nagiye mu byumba by'amasengesho umuntu umwe aratura aravuga mwana imbabarire ngo kubunzabuze imiti sinajya he iyo miti ubwo se yatuye iki imana imbabarire kubunzabuze imiti imana imbabarire ngo kwiha ibyo ntahabwo ni umujura ananiwe kwatura ko ari umujura ariko ko bavuga imana imbabarire ngo kwiha ibyo ntahabwo si umujura kuko ntiyatura umujura aramusanga hariya hanze batwiriya ni ikijuru ariko reka agenekereze imana imbabarire kwiha ibyo ntahabwo undi noneho yaratuye aravuga bati imana imbabarire
imana ibabarire ngo kuyifasha ngo gucyura abantu ubu ni kandi muri ubu bwo wari nanjye nta ubwo ntavuze kuko ntiyatura uburozi ariko yatura nk'imana ibabarire kuyifasha ubundi se niba warayifashe gucyura abayo urabyatura iki ko iri ntibacyura ariko imana ibabarire ngo kuyifasha gucyura abantu ubwo noneho undi nawe aratura imana ibabarire ngo ingingo zepfo ngo zatize intege nke ubwo ryavuze ibindi atishe kuri ubwo arimo aratura yananiwe kwa kuko ibyo yatuye ntumunenge kuko ibyo yatuye yabisanze hanze niyo mpamvu arimo yatura agenekereza ariko imana yateguye igicaniro cy'ibitambo kugira ngo ririya vu ribikwe Amen. Bibikwe kugira ngo ritazatuma abantu bitanga. Icyo cyatuma Imana itegura igitangiro cy'ibitambo. Kandi igitangiro cy'ibitambo cyateguriwe kugira ngo habeho ubusabane bwacu n'Imana. Imana iragitunganya, hanyuma cyabagaho umuriro mwinshi wabaye. Uriya muriro watwikaga igitambo. Cyazanywe gutamba twawusanze mu gitabo cy'abaheburayo bibiliya yavuze ngo nuko rero ngo tuyikorere dutinya tuyubaha kuko imana yacu ari iki ari umuriro ukongora aya makara yasobanurwaga imana niyo yonyine ishobora kuvana y'icyapa ikagitwika ikagikongora ariko bibiliya ikavuga ngo ndabona iminota yanjye asigaye mike bibiliya ikavuga ngo ibi bitambo nubwo byatambaga ntabwo byigeze bikuraho icyaha ahubwo bibiliya ikavuga ngo byaratwikiraga umwaka garanti y'amezi cumi n'abiri cya cyaha kikongera kandi kigasubira uko cyakabaye kigasaba ikindi gitaha kigitwikira umwaka yesi aravuga ngo iki n'ubundi cyane gishushanya ariko yesi aza ari umutambyi aza kandi ari n'iki ari n'igitaha bibiri aravuga ngo amaraso ye ntiyongeye gutwikira yakuyeho burundu umutambyi kwegere kandi n'igitambo kuruta ibindi bitaha Imana iduha umugisha mu izina rya Yesu reka dusoze ndabona ashaka kuryoshya nanjye nafashe ariko iminota saa saba na cumi n'itanu bityoze ejo tuzajyana ikarabiro kuwa kane ikarabiro ariko tuzahita tunaganira n'igicaniro cy'imibavu ariyo masengesho y'abera nyuma yaho twinjire tuganire n'ameza y'imitsima twinjire ahera cyane tuganire isanduku y'isezerano tuzasoreze ku wa gatanu tuvuga ya myenda yose cumi isakaye ariko tuzasoreza ku mwenda usakaye ihema witwa w'inyamaswa yitwa tahashi zatinda cyane ku ruhu rw'inyamaswa tahashi ku wa gatanu ndumva nzayitindaho urubuga inyamaswa kubera iki inyamaswa adahashi ariyo yafunitse itorero nzayitindaho basaba rero ngo muzongere muze dufatanye kumva icyo umwuka wera abwira amatorero imana ibahuje mu izina rya Yesu shumba yakoze kandi imana imuhe amushimiye ndetse n'abashinzwe intungarije neza imana ibahuje kanya tugezemo n'ubumwe kugira ngo ndetse n'abasoza gatanu zaduha amatangazo bivuga ngo hari itara Dusenge tujye gusengera icyifuzo n'ijambo ry'Imana amazi yawe
Tujye gusengera icyifuzo twahawe n'ijambo ry'Imana, twumvise yuko Imana yacu ari umuriro ukongora, kandi igicaniro cyashyiriweho kugira ngo duhuzwe n'iki? N'Imana. Uwo ni umurimo wo kwezwa, ni umurimo wo kwatura. Hano muri iri teraniro hari ibintu ukeneye ko Imana yakongora, bimeze nk'umwanda, ibintu by'ibyaha ukeneye ko Imana yatwika mu buzima bwawe ikabikongora ikabikuraho. Icyo kintu tugiye gusengera, amatangazo yo n'ibisanzwe nyine murayazi, turi buze gusaba imugisha hano kugira ngo tubone cya cumi, hanyuma tuze gusohoka turi ku bitanu. Reka rero umushumba wacu wa paruwasi Theophile aze hano imbere asengere ibyo bintu, nawe uri wature ubwo Imana ngo nifuza amara ko kino kintu gitwika ukagikongora mu izina rya Yesu. Reka tuzamure ibiganza byacu, abumva hari ibintu batunganya imbere y'Imana kugira ngo Imana ibitwike. Imana turagushimiye, turagushimira ijambo ryawe. Ijambo ryawe rimaze kumvikana mu mitima yacu, tugaragaye turi abanyabyaha imbere y'ijambo ryawe. Mana tuzamuye ikiganza, abahungu n'abakobwa bawe bazamuye ikiganza kugira ngo utwice kandi ukongore. Shime kudatwikira, ahubwo urakuraho rwose umuntu wese mu ruhande rwe, ibyo yakiremeweho byose, umuriro w'Imana, umwuka w'Imana atwike kandi akongore. Abantu bawe bahabwe kubabarira, kubabarirwa. Abantu bawe bakire imbabazi, imitima y'abantu yawe iruhuke, umuntu wese yumve ko arababariwe n'Imana. Kandi nutwemerera kuzagaruka hano kuwa kane, ntabwo tuzagaruka imitima yacu nta kiducira cy'urubanza. Turagushimiye kubabarira. Nsengera umuntu wese ugiye gutanga ituro kugira ngo ahabwe umugisha nawe. Nsengera gutandukana kwacu kugira ngo gutandukana kwabera. Abasuye umurimo bagendane n'Imana. Mugisha w'Imana ubane n'abantu bawe. Ijambo ryawe rikomeze kumvikana imitima yacu. Kandi umugaragu wawe umukozi wamaze kutugeza ahabwe umugisha n'Imana. Ubara n'ikibi cyawe mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Thank you.
imana mutima wanje wakubatuye. Ushimye imana.